Ndagufasha. Ariko si gukura, ndekuye, wanze kuye we kuzuka. Ndekura ariko, ndekura. Uzi ko ari ndakwica? Ibiki se? Urazi ko ntazagufata? Iki se ariko, iki? Ndekura. Oya, ntabyo, ntabyo kukurekura. Sense imyaka 7 ukaza guhangana nanjye, wowe nkubita icyo ufatanya n'inzara komanya. Mbabarira ariko, mbabarira. Cyangwa wabonaga turi imisozi? Mwase kuntungura nkagakoci. Eh, none wari uzi ko iyo amafaranga atabuze se? Reba ushobora yunkubise. Amafaranga yabuze no se ninjye uyafite? Ndakwica. Genda ibeneri se. Kare kare, nkwice. Oya. None unkubitiye iki nijoro? Eh, Ufatanyije ndibutse. Ndibutse we, wakina nanjye we Babiloni wowe. Mbabarira, Uranzi mbabarira, wowe. Kamuha. Kuri mubwira ariko ibintu byadukiza ariko. Ubu nta kintu wambwira. Birimo amafaranga Reka, menshi reka, cyane. reka, reka. Birunguka kandi. Ariko wibutse urushyi. Birimo amafaranga. Uri kwibuka urushyi warankubise. Ku bugoryi ngiye mfite inkuru zishyushye Izo zirimo nkuru zawe, amafaranga. pfukama hasi ahubwo. Eh? Ndakwica. Wambabarira. Reka, reka, Reka nkubwire ariko. Ntunduta, nturusha imbaraga, reka. Birunguka. Sanze bitunguka. Birimo amafaranga menshi. Cyangwa uzi ngo wanze? Menshi cyane ni amafaranga wari kamuhanda, urahita mu nzu noneho kamuburira. Utari Ahubwo bunsige se? Ngaho. Ukuntu ubu nanyanduje. Uransiga se? Amagambo. Mbwira vuba ibyo umbwira vuba, reka ndakwica, eh. Urabona cya gikire gifite inda? Kihe? Cya kindi gituye munsi y'umuhanda. Iyo nda ndayirya? Oya, umva ariko. Mbwira nyine. Cya Vuba reka, vuga vuba. Cya gikire gifite uruzu rureshya nk'iki Hariya kuri kigerekeranyije. etaje. Cya cyaraye gipfuye, suzi bya bishenete byi Birahurira he n'urushyi wankubise se? Wabonaga bya bishenete cyambaraga bimeze gutya, ariko byo ni zahabu, diyama, ibisaha, ibiki. Vuga vuba. Bamuhambanye nabyo. Ah, hehe? Mwirimbi. Mwirimbi? Mwirimbi nyine sha. Iryo rimbuza ahantu riri? Noneho uraza umfata gutya, uzi ko nafite ibintu byunguka we. Ibyo bintu se hari undi muntu ubizi? Nta wundi, ahubwo nayo ngiyeyo. Gihambye nuko hehe? mbonye ka muhanda wanjye, ndavuga ngo wari inshuti, ngo tujye gukorana deal. Wakabereye nguramutse sha. Umva itegeko, nsanze umbeshya si mwirimbi tugiye, ndagusigaho. Tugiye kugenda twurire igipangu, ntago uhubuka. Harinzwe n'abasekirite. Ngaho. Bangahe abo? None se igipangu cyose abantu babiri barakizenguruka? Turadusutemo nk'imbere. Hari n'igipangu? Umusekirite turyama mu byatsi Yego. ku buryo umusekirite atarabuka. Turajya aho batari. Turasimbuka tugwemo, none wumva ibintu bikocaguritse, tuba turyama mu byatsi muri cya Si gihuru. ibyo mbwiriza nge, izo myaka nabaye igisambo wowe. Ahubwo umva, ugize n'amahirwe sinkikwisha, ahubwo tugende vuba, urabanzamo imbere, ubanze urebe ko muceceka se, ubanze urebe ko we, ubanze urebe ko ibisambo, abasekirite. Ahubwo se? Rega nabo ni ibisambo. Umva nkubwire, ca hano tugende ahubwo. Ariko Uyanyereke. Kamuha. Ngende we. Ni wowe ubanza. Ntacyo, ubwo ninzifata Ubanza. ubwo nanjye ndakugenera. Nta Twagiye. kibazo. Mbwira, ni hehe? Umwe ari hariya. Inde? Umwe, umusekirite umwe, n'undi ari hariya. Abo ni none n'abapfu babiri bari ahangaha se? Oya, ceceka, umusekirite umwe ari hariya, undi ari hariya. N'abasekirite. Ceceka ariko wunama. Umupfu ari heza? Ahambyemo hagati. Ahangaha gutya ni buyoka, uzi kugenda nkaramba mu bisheke, umutwe hasi vuba. Abasekirite turabacitse, ariko ibintu bisigaye Hasigaye we. gukuramo zahabu, nta kindi. Oya, ariko ducitse abazamu, ariko hasigaye ibintu bitatu. N'igipangu, ibintu bitatu. Bitatu By'iki se kandi? Byo gukora iki se? Umva ariko, icya mbere Hasi habamo abazimu, bakora Ese wadagiye mu irimbi, uyobewe ko habamo abazimu? Ngaho, hano hari abazimu. Umva se, nyiri Muramba. Tubanza nyahantu. Nyiri Muramba dufashe se? Cyangwa RIB, cyangwa RIB ikabizamo. RIB kandi uyizanyemo gute mu bintu byo Sinabwo uzi ko RIB yabizamo? Nose RIB yakudufatana umwana twasambanyije? Wowe nyereka umurambo we. Bari gukora cyangwa we?